Ngo mwese mumpe amakaye yanyu. Si mwarangije? Mpereza nawe, mpereza nawe, mpereza nawe. Muri mwebwe ninde watubwira agakuru? Marise, ni wowe. Reka reka, ni wowe. Marise, ni wowe. Oya, ni wowe. Umva, murekera guterana amagambo, ahubwo reka ngiye mbibarize. Teacher me, teacher me. Ubu ngubu tugiye guhera ku murongo. Reka noneho duhere ku murongo. Happy, wowe iyo uvuye ku ishuri ugeze mu rugo ukora iki? Si ukukubeshya mwari, iyo mvuye ku ishuri njya kugura itabi kwa Yakobo. Ngo iki? Ubwo iryo tabi ugura ni iryande? Ni iryanjye. Mana we! Nyibwira sha nawe, wa mwana wowe, uvuye ku ishuri ukora iki? Rwose mwari, njyewe mva ku ishuri mpita njya gukina urusimbi kwa Yakobo. Mana yanjye! Ngo nyumvira nk'aba bana turi kurera muri iyi myaka! Wowe ngo itabi, wowe ngo urusimbi! Rata we, nyibwira, wowe ugeze mu rugo ukora iki? Sabike yanjye. Rwose teacher, ibyo abandi bavuze biroroheje. Ngo iki? Ubwo wowe waba ukora ikiranye? Rwose teacher, ari iryo tabi bavuze, ari n'urwo rusimbi bavuze, njye nyongeraho urumogi. Ngo iki? Ibyo bintu wowe bikura kwandi? Hehe hano atari kwa Yakobo? Ariko noneho naragenze ndabona najya nabona. Ubu se mwese uko mungana gutya nzabatuma ababyeyi banyu? Nyibwira rata, musore wanjye. Rwose teacher, singiye kubeshya, iyo ngeze mu rugo ndicara nkategereza inshuti zanjye. Ntiwumva umwana? Rata we, witwa nde? Nitwa Yakobo. Abana, bite byanyu? Ni byiza. Muri mwebwe ninde watubwira agakuru? Nawe. Noneho rero njye ubwo habuze wambwira inkuru, njye ngiye kubabaza, ngiye kubahereza inkuru maze gutekerezaho mukambwira uko byatangiye n'uko byagenze. Muraza kubimbwira mu nkuru. Mugiye gutekereza mugiye ku rugamba, mwese muri abasirikare, urugamba rwamaze isaha yose. Muri turi kujyana? Mwese turi kujyana? Mvuze ko urugamba rwamaze igihe kingana iki? Isaha yose. Ubwo muraza kumbwira ukuntu mu isaha byagenze, uwarashwe, uwarashe, ukuntu byose byagize ute, byagenze. Turi kujyana? Murajya, mugiye gufata igihe cy'iminota 10 mutekereza kuri ibyo bintu. Turi kujyana? Ngaho mwese mutangire mutekereze. Ntabyo watubwiye ariko. Nyine ntabwo ngenda bibabwira, mwebwe muratekereza ukuntu inkuru yagenze, ukuntu yarangiye n'uburyo nyine murifata nk'aho ari mwebwe muri ku rugamba. Ngo mwese mutangire mutekereze rero. Teacher, njye nanarangiye. Bishoboka bite ko waburanyije kano kanya, nta n'umuntu wacamo mu minota 10 yose nabahaye? Rwose teacher, njye bahise bandasa urugamba rugitangira. Niyo mpamvu mbirangirije hano, kuko sinzi ko biragenda nyuma y'uko napfuye. Na mwongeye kwirirwa? Yego. Mwiriwe neza? Yego. None se mwaba mwibuka ahantu muri Bibiliya n'inkuru y'uwo muntu duheruka gusoma ubwo twasomaga Bibiliya? Yego. Ngaho mumbwire. Rwose teacher, twasomye inkuru y'umuntu witwa Mukamunyu wahindutse inkingi y'iroti. Muvuze ngo? Twasomye inkuru y'umuntu witwa Mukamunyu wahindutse inkingi y'iroti. Ngaho mubimbwire. Ni umugabo witwa Yona wamize urufi. Hanyuma bigenda bite? Yona iminsi 3. None se ko numva ibintu byose muzi kubicurika, ni abahe bantu umugabo witwa Mose yavanye muri Egiputa abajyana muri Kanani, mu gihugu cy'isezerano? Ingabo za Farawo. Ese Satani ko yirukanwe mu ijuru bamuhoye iki? Yabyinaga zuke.